Amanota y'imihigo yaragabanutse ku turere no muri ministeri ugereranyije n'umwaka w'imihigo wa 2014-2015. Akarere ka mbere gafite 81.6% mu gihe ubushize akambere kari gafite 83%. Itsinda rya ministeri zaje imbere rifite 65.5% mu gihe mu manota aheruka ministeri za mbere zagize hafi 77%. Ministre w'intebe Anastase Murekezi yavuze ko ikibyihishe inyuma ari imikoranire mibi hagati y'inzego na bamwe mu bayobozi bananiwe kuyobora. Iyo abantu bamaze kumvikana ibintu birakora. Muri Kicukiro bakwiye kwisubiraho. Kicukiro ntabwo ubuyobozi bufite line united line ya leadership. Muri nyobozi hari ikibazo. No muri technical kwa gitifu executive secretary w'akarere. Hari ikibazo mugomba kureba neza mukabinoza. Muri Musanze ibi ya nyuma. Hari ikibazo gikomeye cyane abakozi barigenga. Meya se kuki utayobora abakozi bawe? Abakozi barakora ibyo bashaka. Niyo bayobozi. Kuko bari barabimenyereye kuva mbere. Ntabwo ari byo. Nyobozi igomba kuyobora rwose. Nibinya kwa Perezida wa Repubulika. Bayobora cyangwa baveho. Kuki se bigeraho umuyobozi arushwa ijambo n'abakwiye kumwumvira? Musabyimana Jean Claude, umuyobozi w'akarere ka Musanze kaje ku mwanya wa nyuma ndetse kagashyirwa mu majwi, arasobanura. Urumva biriya ni ikibazo nanjye navuga gute turakomeza gusuzuma tukareba impamvu hari abakozi nyine bameze gutyo, kandi umuntu wese numva hariya muri disikuru mwabyumvise abavuga ikibazo cy'abakozi bashobora kuba biyobora basa nk'abiyobora, bakora ibyo bashatse bamaze igihe, nk'uko mubizi abakozi hari uburyo bajyaho, noneho tugakomeza gukurikirana ko bakora neza. Perezida Paul Kagame yasabye abayobozi kumva inshingano bafite nk'abayobozi no gukorana neza hagati y'inzego. Yanenze bamwe mu bayobozi bashyira inyungu zabo imbere. Ukuvuga ngo hari n'indi mpamvu mu kudakora neza ababa babivugwamo bo baba bafitemo inyungu zikaba izawe ku giti cyawe, abandi bose bagahomba abo wari ushinzwe. Hari ikintu kigenda kigaruka cy'imikorere mibi yo kudakorana hagati yabo. Bavugaga hagati ya ministeri n'izindi cyangwa, ariko niyo ugiye kureba ntabwo ari ikibazo cy'uko ministeri runaka itakoranye n'indi ministeri cyangwa urwego runaka itakoranye n'urundi rwego, ahubwo uzasanga no muri izo ministeri ufashe imwe yakorana ite n'indi no muri yo ubwayo abayirimo badakora. Ikindi kibazo cyagaragajwe kidindiza imihigo ni ruswa mu nzego z'ubuyobozi. Mu gihe abakoze nabi bagawe mu ruhame, abakoze neza nabo bashimwe bahabwa n'ibikombe. Akarere kaje ku mwanya wa mbere ni Gasabo, hakurikiraho Gicumbi, Huye yisubiza umwanya wa gatatu. Mu turere twa nyuma Musanze ni ya 30, Rutsiri ya 29, Nyagatare ku mwanya wa 28. Muri ministeri iziri mu itsinda ry'ubukungu zaje ku mwanya wa mbere, ministeri zihuriye ku mibereho myiza ziza ku mwanya wa kabiri, ku mwanya wa nyuma haza ministeri zihuriye ku miyoborere n'ubutabera zagize amanota 50.6%. Peter Muyombano, Flash TV.